Yes, umugoroba mwiza nanone kuri mwe mwese mukunda ndetse mugakurikirana ibiganiro dukisha ku isoko y'ibyiza Lucky TV 1. Uko bwe nuko bwije tubagirira hirya no hino tukabategurira amakuru n'ibiganiro bige bitandukanye. Lucky TV 1 twibanda ku myidagaduro iyo bakamana politika ndetse n'andi makuru abagiye atandukanye. Amakuru aba arimo aravugwa hirya no hino mu binyamakuru bige bitandukanye, amakuru aba arimo aravugwa hirya no hino mu mihana ndetse n'amakuru aba arimo aracikana hirya no hino aho yaba aturutse hose. Lucky TV 1 turayasasengura tukaya kugezaho gatanu kuri gatanu. Uyu munsi turi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kane umwaka w'2024 nk'uko bisanzwe. Nanone kandi kuri uyu munsi cyangwa se kugeza munsi uyu munsi twabateguriye amakuru adasanzwe. Aya makuru rero ni amakuru avuga ko inzira zacaga Mexique ku bantu bifuza kujya Mexique bazinjira muri Amerika gushaka ubuzima cyangwa se gushaka imibereho, inzira yongeye yabonetse. Habonetse noneho inzira idasanzwe, ni inzira yoroshye pe ku buryo umuntu uwo ariwe wese cyangwa se umuntu yaba afite amikoro cyangwa se yaba adafite amikoro, inzira yabonetse ni inzira yoroshye cyane ku buryo umuntu uwo ariwe wese ufite ubushake cyangwa se ufite ubushobozi ndetse n'utabufite inzira yayicamo bigakunda, kandi ni inzira itarimo risk, ni inzira nziza yemewe n'amategeko. Lucky TV 1 rero twayibacukumbure cyangwa se twabashakiye makuru atandukanye ku bijyanye n'iyi nzira, turaza kuyabavira imuzi n'umuzingo tuyabagezeho gatanu kuri gatanu kuko twayibasezeranyije ko tuzajya tubagerera hirya no hino tukabategurira amakuru. Uyu munsi rero icyo ngusaba gusa ni kimwe, jya kuri Lucky TV 1 ukande subscribe, ukande notification kugira ngo tujye dushyiraho ibiganiro cyangwa se dushyiraho amakuru bijye bikorohera guhita uyabona cyangwa se bijye bikorohera guhita uba update cyangwa se bikorohera guhita umenya ibigezweho. Lucky TV 1 kuri Facebook warahadusanga, kuri YouTube nk'ibisanzwe n'amanywa n'umugoroba n'igitondo tuba duhari, kuri Instagram naho urahadusanga tukakugezaho amakuru atandukanye. Icyo usabwa gusa aho hose ni kudukurikirana kugira ngo amakuru meza ntakajye agukeka. Iyi ngiyi ni isoko y'ibyiza Lucky TV 1. Uyu munsi rero ntabatindiye reka nze kubavira imuzi n'imuzingo mbagezeho aya makuru nabateguriye uyu munsi cyangwa se kubica munsi cuyu munsi. Mu minsi yashize cyangwa se mu mezi yashize hagiye habaho imvururu zige zitandukanye ziterwa no kutumvikana kwari hagatwari hagati y'abantu bamwe n'abandi, aho bamwe bavugaga bati inzira zijya cyangwa se inzira zica Mexique zikugira ngo bazagere muri Amerika ndetse n'ahandi mu bihugu bigiye bitandukanye ni inzira zitemewe, ni inzira z'abapagani, ni inzira zidafututsa cyangwa se ni inzira zitari zo. Kuko twajya tubibona rero ku ma social media cyangwa se ku binyamakuru bigiye bitandukanye bikorera mu gihugu cya Kenya ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye henshi, bagiye babivuga cyangwa se bagiye batera comment kuri ibyo bintu ni benshi cyane, ndetse bize kugera n'aho izi nzira bamwe muri bo bazisekereza zisa naho zirangiye cyangwa se zisa naho zifunzwe bitewe n'abari babihagarariye cyangwa se n'abari babikuriye, abari babifitemo inshingano cyangwa se abari babifitemo ububasha, ibyo bakoraga bisa n'ibibaye nk'ibihagaze bisa naho abantu batakicyemerewe guca muri izo nzira zigenda muri ubwo buryo. Izo nzira rero zisa n'izihagaze kuva icyo gihe. Abantu benshi rero bari baramaze gukatisha amatike cyangwa se bari baramaze gushaka uburyo baca muri izo nzira, byabaye ngombwa ko amafaranga yabo ashya cyangwa se amafaranga yabo aribwa muri ubwo buryo, cyane ko inzira z'indege iyo wakatishije amafaranga akenshi amahirwe yo kugaruka aba ari makeya cyane. Benshi rero bagiye bahomba muri ubwo buryo. Ariko kuri uyu munsi rero tugufitiye amakuru meza, n'amakuru meza mu by'ukuri, wowe wahombye amafaranga wawe cyangwa se wowe wifuzaga kugenda inzira bakakubwira ko inzira zafunzwe cyangwa se inzira zitakiriho bitewe n'impamvu imwe cyangwa indi, uyu munsi rero ngufitiye amakuru meza ko inzira zabonetse kandi zabonetse mu buryo bworoshye, mu buryo bwemewe, mu buryo butari ubwa fraud nk'uko benshi bari bagendaga babivuga cyangwa se benshi bagendaga babikomantinga bati inzira ni za fraud, inzira ni za fraud. Uyu munsi rero tugufitiye amakuru ko inzira zabonetse ari inzira ziri mu mucyo, ari inzira zica
mu mucyo ndetse cyangwa se inzira mu byukuri zemewe n'amategeko agenga ibihugu. Izi nzira rero nzira akaba arizo zabonetse uyu munsi kugira ngo abafite ubushobozi ndetse n'abadafite ubushobozi n'inzira zibasha korohereza abaturage kwideplasa cyangwa se kuva mu gihugu kimwe bajya mu kindi, nk'uko bisanzwe abasanzwe batega indege cyangwa se abasanzwe bajya mu bihugu bigiye bitandukanye. Abantu basaba visa ndetse bagasaba n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye cyangwa se ibintu byinshi bigiye binyuranyuranye, ndetse bamwe na bamwe ugasanga basabwa icyo ugiye gukora aho hantu. Abenshi usanga bimwa visa bitewe n'uko babona ko impamvu yatanze zituma ashaka kujya muri icyo gihugu ashaka kujyamo ari impamvu zitumvikana, bigatuma rero bigorana kugira ngo uzabashe kubona visa ikwemerera kuva mu gihugu kimwe ujya mu kindi. Ariko uyu munsi rero izi nzira zabonetse rero ni inzira yitwa MCBS. MCBS urajya kuri Google yawe cyangwa se kuri Chrome yawe usakinge ijambo ryitwa MCBS. MCBS iyo ngiyo rero ni company yaje ishinzwe gufasha abantu cyangwa se ishinzwe gufasha umuntu wese ubikeneye ubyifuza ufite amafaranga ye kuba yakwideplasa kuva muri Kenya, kuva mu Rwanda ndetse ibihugu hafi ya byose muri Afrika biremewe ubu ngubu. Gusa icyo usabwa gusa ni gukanda MCBS kuri Google yawe cyangwa se kuri Chrome yawe ukareba niba igihugu uherereyemo iyo nzira cyangwa se ukareba mu gihugu uherereyemo niba iyo company ibasha gukorana n'icyo gihugu cyawe. Gusa amakuru meza mfite nuko u Rwanda, u Burundi, Kenya byo byemewe biri ku bihugu cyangwa se biri mu bihugu biri ku murongo wa mbere byemerewe kujya muri iyo systeme cyangwa se kujya muri iyo company ukabasha gufashwa ugahabwa visa mu buryo bworoshye direct. Inzira zitari zo guca magendo cyangwa zitari zo guca hirya no hino ugenda usesera direct. Iyi nzira rero ikoreshwa na MCBS ni company itanga visa zijya mu gihugu cya Amerika, mu gihugu cya Canada, mu gihugu cya Australia. No, nta igihugu cya Australia ntago kirimo, ni Amerika, ni Canada, ni ndetse na Europe muri rusange. Ibira bihugu byose byo muri Europe usibye ibihugu nkabinga gusabye muri Europe bitemerewe kujya muri iyo bitagiye muri iyo systeme ya MCBS ni bihugu bike, ariko Amerika, Canada ndetse na Europe yose ibyo bihugu biremewe cyangwa se byemerewe gukoresha iyo nzira cyangwa se byemerewe gukoresha iyo serivisi kugira ngo ubashe kwideplasa kujya aho hantu mu buryo bukoroheye. Ibyo bintu rero bigenda gute cyangwa se bikorwa gute? Icya mbere rero nuko ugomba kuba ufite pasiporo yawe, nicyo kintu cy'ingenzi. Icya mbere ugomba kuba ufite irangamuntu, nicyo kintu cya kabiri. Ugomba kuba rero ufite n'ubuzima buzira umuze cyangwa se ubuzima bumeze neza, ikimuga cyangwa se ababana n'ubumuga ubwo aribwo bwose. Ibi ngibi cyangwa se iyi serivisi cyangwa se iyo kriteri irabarenza cyangwa se iyo kriteri ntibarebaho. Waba ufite ubumuga ubwo aribwo bwose, kutabona, kutagenda cyangwa se kutavuga n'ibindi, iyo ngiyo kriteri niyo bashyizemo gusa yonyine ko itemewe ku muntu ufite iyo kriteri. Imeze gutyo niwe muntu utemerewe gukoresha MCBS kugira ngo abashe kuba yabahabwa ibyangombwa mu buryo byoroshye ndetse no kubona visa imujyana muri kimwe muri ibyo bihugu aba yabashije kwitoranyiriza cyangwa se aba yabashije kwihitiramo. Amafaranga rero bigenda bite? MCBS utanga amafaranga angana ni dolari igihumbi cyonyine gusa. Amafaranga angana ni dolari igihumbi cyonyine gusa, bakagukorera serivisi zose cyangwa bakagukorera ibisabwa byose. Andi mafaranga igihumbi cy'idolari nayo ukayatanga ugiye gufata cyangwa se umunsi wo kujya gufata visa yawe, uwo munsi nibwo utanga ikindi igihumbi cy'idolari. Ubwo ni ukuvuga ngo igisabwa rero ni ugushaka amafaranga idolari ibihumbi bibiri gusa, bakakugira muri processes zose zisabwa cyangwa se mu bisabwa byose kugira ngo ubashe kuba wabona iyo visa biciye muri MCBS. Icyo bisabwa nanone kandi iyi service cyangwa se iyi company igusezeranya cyangwa se igu
iguha appointment yo gukorana nabo mu gihe kingana n'amezi atatu atarenga, ukaba wabashije kubona visa ikujyana muri kimwe muri ibyo bihugu rero uba wihitiyemo. Asigaye rero na hanyu kugira ngo mubashe kwihitiramo. Jya kuri Chrome yawe cyangwa se ujye kuri Google yawe usakinge icyo bita MCBS, then urakurikiza amabwiriza baraguha uburyo bwose bushoboka. Hari contact, hari ibintu byose ukenera kugira ngo nawe ubashe kwikurikiranira amakuru neza, utabwiwe n'undi muntu, uvugane n'abakozi mu buryo bwemewe n'amategeko. Ku bantu bari muri Kenya, company ni company ifite biro cyangwa se ifite office ahantu henshi hagiye hatandukanye mu mujyi wa Nairobi ndetse no mu yindi mijyi igiye itandukanye. Gusa nuko abantu benshi batari bari informed cyangwa se batari bafite amakuru y'iyo company, ariko ni company igize imyaka n'imyaniko ikora kandi ikora ibi bintu mu buryo bwemewe n'amategeko. Gusa ushobora kwibaza ati se bikorerwa gusa abanyakenya cyangwa se bikorerwa abantu bahe? Mbese bikorerwa mu bihugu byose uko bingana cyangwa se bihugu navuze birimo u Rwanda, u Burundi, Congo, Kenya ndetse n'ahandi. Gusa ku muntu utari mu gihugu cye hiyongeramo izindi processes nka nkeya gusa nazo navuga ko zitari cyane kugira ngo babashe kuba bagukorera. Gusa icyo usabwa, genda ukore iyo gahunda, ujye kuri Google yawe wandike MCBS, baraguha information cyangwa se baraguha amakuru yose ajyanye n'ibyo ugomba gukora cyangwa se n'ibyo ugomba n'ibyo usabwa kugira ngo ube wabasha kubona visa ikujyana muri kimwe muri ibyo bihugu uba wabashije kwihitiramo. Iyi ni company itari yaba escrow, ni company iri legit cyangwa se ni company yemewe, atari bya bindi byo gutanga amafaranga cyangwa se byo gutanga amafaranga yawe akaribwa nta kintu na kimwe ukorewe. Genda ubigaragaze, asigaye uzagaruka hano ubashe kunshimira, uvuge uti genda wa mugabo we uduhaye amakuru afatika cyangwa se amakuru abashije kutugeza ku byiza. Iyi ni soko y'ibyiza rero nkuko bisanzwe twabasezeranyije, ni ibi ngibi tubegerera hirya no hino tukabategurira amakuru ndetse tukabacukumbura tukabazanira amakuru ashobora cyangwa se abasha kubagirira akamaro umunsi ku wundi. Imana ikomeze ubahe umugisha. Cyau cyau, tuzongera ubutaha nk'uko bisanzwe mu makuru yacu ubutaha nk'uko bisanzwe. Isoko y'ibyiza, isoko y'ibyiza, isoko y'ibyiza TV y'abaturage.